ushimye ko wabaye mu ruhande rwacu kuva mu gitondo kugira ngo amasaha himbazwe. Ushimiye ko warinze abagenzi twari dutegereje, ushimiye ko warinze abaririmbyi, twese tukaba tugeze mu nzira y'amahoro, ushyirwe hejuru. Uciye kuvugira ushyirwe hejuru, kandi tubara gukiranirwa turi kugira ngo twishimirwe nawe. Aho uyu munsi mwami ubukwe ubemo bana n'umuyobozi uhagaze, bana n'ubundi n'uwasezeranya, baririmbyi nabo bafashe, baririmbyi nabo gutwara kugaragara ahantu. Komeza kubana natwe umwanya wose kugira ngo dusoze amahoro dushime izina ryawe, dukore kwibesha kuri Imana mu izina rya Yesu turagukoze. Azire muri iteraniro yaje kubasagara. Tubwira yuko Imana ubwayo ariyo yasezeranije umugeni bwa mbere mu batubanzirije. Niryo jambo tugiye guheraho kugira ngo turebe se ubukwe n'ubwa mbere sara ubundi bwigeze kubaho, hari ubwa mbere se w'ubwo. Ariko ijambo ry'Imana ridusomye hariya mu gitabo cy'Itangiriro cya 2:18, kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, byose ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita, kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu, ubuticura arasinzira, imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore, imushyira uwo muntu. Aravuga ati, uyu ni igufwa yo mu magufa yanjye, ni akara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Amen. Haleluya. Aya magambo dusomye ni amagambo ari kutubwira uburyo Imana imaze kurema umuntu n'ibintu. Imana yitegereje ibona ko umuntu atagomba kuba wenyine, iravuga ngo si byiza ko yaba wenyine, ahubwo tumuremere umufasha umukwiriye. Bibiliya iratubwiye ngo Imana yasinjirize uwo muntu imukuramo urubavu, hanyuma urwo rubavu iruhinduramo umugore, imuzana rero imushyira wa muntu kugira ngo nawe amwite amazina nk'uko yise amazina ibindi bintu byose bifite ubugingo. Nyuma ya amwita izina, aramubwira ngo ni akara ko mu mara yanjye n'igufa ryo mu magufa yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Ni muri ubwo buryo rero habayeho ko
umugore n'umugabo babana. Iyo usomye hepfo haratubwira ngo nicyo gituma, amena, niyo mpamvu, kamuresha nicyo kinyarwanda ntayo gitwaye, niyo mpamvu cyangwa nicyo gituma azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata. Nicyo gituma azasiga se na nyina nawe akabana n'umugabo we akaramata. Bityo rero dusanze Imana yarabonye ari byaba byiza ari uko umugabo afite umugore. Niyo mpamvu yagombaga kumuremera undi mugabo, uwo mugabo akaba ari we umuzanira mu ngabo nguwo mubana. Ariko Imana iritegereza isanga ari ngombwa ko irema umugore kugira ngo umugore ari mu bana n'umugabo. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo Uwiteka arababwira ngo nuko bazabyare bororoke. Ni wo mugisha Uwiteka yabahaye, kuko Bibiliya iratubwira ngo iyo umuntu abonye umwana aba ari umugisha ahawe n'Uwiteka. Uyu mwanya rero turi hano kubwa mwene data. Imana yabonye ko atagomba kuba wenyine, ko agomba kubana n'uriya mushiki wacu Sarafina. Imana yaremye Erike uko ishaka, ariko ibona Erike kuba wenyine ko byaba atari byiza, haba hari ikibuze, imuremera umufasha umukwiriye ari we Sarafina. Niyo mpamvu bashimye no kuza kubinyuza imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo, kugira ngo mubimenye namwe, mumenye ko ibyo bagiye gukora bitanyuranije n'amabwiriza n'ijambo ry'Imana. Muri make, ijambo ry'Imana ryandikwa mu gitabo cyanditswe na Matayo. Hari abantu bibajije ikibazo kirabananira, barabazanya babaza abandi bantu, nabo ubwabo kirabananira kuko nabo cyabarebaga. Basanga kukibaza Yesu ari byo by'ingenzi, kuko bari bagize amahirwe yo kumubona, abagabo n'abagore, kubera ko hari abakoraga bagiranaga amakimbirane, bakabura uko urwo rubanza barukiza rw'umugabo n'umugore, bakumva ko icyaba cyiza ari uko babatanye. Ariko iyo usomye hariya muri kiriya gitabo, ko cyanditswe na Matayo 19:3, babaza Yesu bati, mbese birakwiriye yuko umugore aramutse ananiranywe n'umugabo, ko umugabo yamusabye uko yishakiye akamwirukana uko abyumva? Yesu arabasubiza ati, ntabwo se mubisoma? Musoma yuko Imana yaremye umugabo n'umugore, hanyuma ikabahuza. Nyuma yaho rero ikababwira yuko icyo Imana yateranije hamwe nta muntu ugomba kugitandukanya. Haleluya! Icyo Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanya. Ntabwo byemewe rero yuko umugabo asenda umugore we cyangwa yirukana umugore we uko yumva mu nzu y'Imana, cyangwa se umukristo, keretse abapagani bakora ibyo bishakiye kuko batagira icyo batinya. Ariko umukristo nyawe ntabwo yemerewe
gusenda umugore we wamwirukana uko yishakiye, kabone n'aho baba uko byaba biri kose. Bibiliya tubwira ngo ni ukwihanganirana. Bibiliya ivuga ngo bituma batakiri babiri, ahubwo baba babaye umubiri umwe. Umubiri rero wawe uko waba uri kose, iyo havuyeho urugingo rumwe uba ugize ubusembwa. Abantu baravuga ngo ni umuntu ubuze icyo ngicyo nyine cyavuye kuri uwo mubiri. Iyo ari agatoki kaba kacitse baravuga ngo ni umuntu wacitse agatoki. Iyo ari ugutwi kwavuyeho abantu baravuga ngo ni wa mugabo wacitse agutwi. Nuba rero ngo umugabo n'umugore iyo bamaze kubana baba babaye umwe, ngo bituma batakiri babiri ahubwo baba babaye umubiri umwe. Niyo mpamvu ngo icyo Imana yateranyirije hamwe umuntu adakwiriye kugitandukanya. Aya masezerano rero mwene data na mushiki wacu baje kugirana mu nzu y'Imana n'imbere y'Imana, ni amasezerano avuga ko bahabwa n'ijambo ry'Imana ko kugira ngo Imana yemere amasezerano yabo kwaba ari kuri intayazireho umukono, ko ubwabo basezeranye kubana mu gihe cy'ubuzima bwabo bwose bakiri mu isi. Babona bidashoboka bakavuga ngo ibyo ntabwo twabishobora, niba ari ibyo turigendere tutabisezeranye. Uko niko kuri. Imbere y'Imana ishobora byose izi umutima wawe, n'imbere y'itorero ryayo ndakubaza wowe Ndayiragije Patrick ko wemera kujyana n'uyu Ntawumbayina Sarafina ngo akubere umugore ushyingiranywe mu itorero ryayo, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago no mu munezero. Uzakomeza kumubera umwizerwa udateshejwe ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Uzamuye ikiganza uravuga ko ubyemera. Ndabyemeye. Umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo ndakubaza wowe Ntawumbayina Sarafina ko wemeye kujyanwa n'uyu Ndayiragije Patrick ngo akubere umugabo mushyingiranywe mu itorero ryayo, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago no mu munezero. Uzakomeza kumubera umwizerwa udateshejwe ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Urabyemera? Patrick mwene Nsanganira Christophe na Ntabanganya Imana Gaudence, nemeye imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wanjye n'imbere y'itorero ryayo ndetse n'imiryango yacu ko nemeye kujyana uyu Ntawumbayina Sarafina ngo ambere umugore
dushyingirane gusezerana kwera, nzamukunda mukuyakuye mumara umubabaro, twaba tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, ari muzima cyangwa arwaye, nzamwihanganira haba no mu bumuga bubi. Ndahiriye ko ntazamurenza abandi bagore kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero ry'Imana. Amen. Nehagaze kuri sitende ya Safari Margarita, nemeye imbere y'Imana ishobora byose z'umutima wanjye, imbere y'itorero ryayo ndetse n'imiryango yacu, ko nemeye kujyana n'uyu Taylor Patrick mbere umugabo dushyingiranywe gusezerana kwera, nzamugandukira no kuyakuya mumara umubabaro, twaba tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, ari muzima cyangwa arwaye, nzamwihanganira haba no mu bumuga bubi. Ndahiriye ko ntazamurenza abandi bagabo kugeza ko tuzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero ry'igihe Yesu Kristo azabifashe. Mwambitse impeta y'urukundo, gusezeranya ko ntazabihemukira, ni wowe nari narabuze, mwegurida. Ni wowe nari narabuze, mweguriye kandi byose nzabikunda amashyi sinye. Turagushimiye umuteguro mwiza wateguriye mwene data na mushiki wacu kuri uyu munsi wahuje imiryango yabo yombi, kandi ubagize ikiraro cyambukirwaho n'abo mu muryango umwe bajya mu wundi. Turagushimiye cyane rero ko kuri uyu munsi bashyize umukono ku masezerano no kubana kwabo kwera, kandi ibyo basinyiye bo ubwabo ntibabyishoboza. Turasenze kugira ngo abe ariwe uzabashoboza. Mana data wa twese, Patrick uzabe mu ruhande rwe, Serafine uzabe mu ruhande rwe. Erega n'abantu ntabwo ari abamarayika. Mu isi iyo umuntu ari umuntu ashobora kugira intege nke, ashobora kugira ikibazo, ariko ujye ubihanganisha. Uzabaho ubwenge, uzabahe kwirinda no kuba maso. Turabasengeye ngo bari wowe bubakira urugo. Data mwiza, uzabarinda amahane y'imibanire, uzabakoresha ibyo ushima gusa. Reka Mana data wa twese uzabe mu rugo rwabo, kandi Nyagasani Mana uzabashoboze guca bugufi no kugushyira imbere muri byose, kugira ngo bizabarinde kunyeganyezwa n'ibibonetse byose. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Pasiteri Kanyarwano Pierre, ndahamya ko mwene data Patrick na Serafina ko basezeranye imbere y'Imana ko Patrick nta wundi mugore ahawe mu nzu y'Imana uretse Serafina, ko ari bagiye kubana mu gihe cy'ubuzima bwabo bwose, nk'uko babyemereye imbere y'Imana bakazatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero ryegera. Uwiteka aguhe umugisha, Uwiteka akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso ye, akugirire neza, Uwiteka akurebe neza, aguhe amahoro.
Amen.